Uwo musore yabaga muri ghetto, nkazajya njya kumusura, nkamukorera amasuku. Ubwa mbere nawe arataha, ambwira ati: "Chérie, ngiye gufitiye surprise." Ubwo icyo gihe nari nkenyeye isume. Arangije arambwira: "Chérie, nshaka kuko kuramo iyo sume." Ndambwira: "Chérie, uhuya, ntabwo ibyo ngibyo mbikunda." Ati: "Se kubera iki, ko ari surprise ngufite?" Nk'uko yari abinsabye ndabikora. Mbona nyine yanguriye ikanzu, ndagenda nyine nambara iyo kanzu anguriye, arambwira ngo irambereye. Ngaho turakoze, ndataha. Nyine ngenda mbitekerezaho, ndavuga: "Se uyu muhungu ni umuntu uteye gute, kuba mbwiye ngo nkuremo isume nkabikora, akareba ubwambure bwanjye, nansabe ngo dukore sex?" Mpita numva ko nyine ari umuntu uri sérieux cyane. Naramukunze birushijeho uko namukundaga. Inshuro ya gatatu ntabwo nagiye muri douche bisanzwe. Mva muri douche njya mu cyumba, ndebye imyenda yanjye ndayibura. Ndangije: "Nsize imyenda aha ngaha, none ndayibuze." Aranseka, bavuniyemo urufunguzo. Sinabitindaho kuko nyine namaze kumwizera. Mbona atangiye kunkorakora, ndamubwira: "Chérie, n'ibiki urimo?" Arambwira ati: "Chérie, nshaka ko turyamana, nibwo nzabasha kukwizera." Ndangije ndamubwira ati: "Hoya, igihe gisigaye ni gitoya, twaba twarahanye. Nushaka ntituzaba twanavuye no mu murenge, nzaza ndare, nta kibazo. Uraramuka ubikoze ku ngufu, ngenda avuze induru." Arandeba, ndataha njya mu rugo, ntegereza ko umuntu yampamagara, ndaheba.